demuko iyo misozi nyeruka 97 babo ka kwa tibaza kugira ishyimba bibaza ibafitane bidashyuye mutongera akanyabuga mu rari umeze nk'igisasu cya Ukraine. Ariko se muvande ubu twabwiriwe none tunabura ariko wandiye se nimbonye mibiri erega ntago nashatse kuvuga ibyo ngibyo icyo nshatse kukubwira nuko twasha kukuntu none ikintu turi burari urarebye usanga ngiye nanzara mfite zarura yifite none nyine reka dushaka ukuntu twade ariko se wakirofo wowe ngiye nkora muri restaurant cyancuruza inyanya inyanya se wazirarira cyangwa ukazirira ubu nta kindi kintu uri gutekereza mu mutwe wawe twakora kugira ngo turye nk'ikihese ikiyede igikarani gukora muri toilette cyangwa se kwiba reka se njye kuvunika umugongo kubera kwiba ushobora kwanga kuvunika umugongo kubera kwiba inzarika zawuvuna wowe naribe wowe nyumvira iki ntari bisatuye nyamara ushatse wakura amaboko mu mufuka tukareba ko inzara yagabanuka gakore mu nyoye musaza ariko ubona uragira ngo bazatwice batwicira iki ko twibye ubundi inzara yaranyishesha aho kugira ngo meze kwicwa nayo nakicwa n'abantu reba murumuna wawe ko yiba agatobora amazu agasakambura n'amabati bari bamufata ninde wakubwiye ko amahirwe y'ipusara yo y'imbeba ariko nta itinya itarungurutse cyangwa twitabaze murumuna wawe atwigisha umwuga uwe mwuga wo kwiba ariko ubona warasaze uziko n'abo basaze uri kuvuga barya baryikise byatoraguye mu myanda yamba none natwirengeye ngo tujye gutoragura ibyo mu myanda oya sibyo mvuze ahubwo nshatse kuvuga ko bakuye amaboko mu mufuka bakurusha gushaka ibyo kurya bareke barye nyine baba babibonye baba babibonye wowe se uba babiburiye ni ubukene ariko yego ni ubukene ariko twese dukomoka kuri Adamu na Eva none nshatse kukubwira yuko twatubata bakire babikamo imigati usigaye mari uwacu ariko man ibyaye byose ni inda gusa ariko urahaze gahaga amagambo wanga buri wese wamunyorogotowe gatoboka umutima maze gatera kujyane kwa muganga bagutera urushinge rwo kukwica wagicucuwe ntago ariwe waze gukura amaboko mu mfuka ngo dukore nabivuga ngo urahaze ubwo ayo magambo yose wabivuga ushonje wenda wasanga mbitewe n'inzara ubwo se kuvuza urahaze gahaga amazirantoki wacyoye kora kugira inama ngo dukure amaboko mu mfuka tujye gushaka icyo kurya urumva uri buhage gututakoze nayakuyemo nyine tugende gushaka icyo kurya hehe tujya kwiba hari indi nama nakugiriye cyangwa ubwira murumuna wawe twigisha umwuga ariko tujye kwiba mu mari zaso ariko bone winyosha nugira imana ukabona umuntu ukoshya nk'uko ndi kukoshya uzaba ugira amahirwe ayahe mahirwe se ahubwo ko ari umwaka wo kunjyana imageragere ugiriwe ubuntu wajyayo kuko aho umuntu arya atishyuye ari kuri n'umugome oya ni amahirwe uba ugize ubwo se ahantu urya utishyuye icyo gihe bakaguha n'igikoma cya buri gitondo ongera ko iwanze kukinywa ukubitwa ukubitwa byo ni ngombwa kuko hari hasi kwa sokwanjye ko cyakwanjye gusenge aho niho uri kunyifuriza kujya simba kwifurije ahubwo nagiraga nkumvishaga promosiyo kawe yewe ngiye promosiyo nayo nshaka itangazo itangazo yatu mwabuze mwese nayizanye imiti ivura amaso imiti ivura mu nda imiti ivura umutwe imiti ivura stress si wumva abandi bana bo bagize ubwenge bwo kwihangira umurimo none twe dukora iki urumva rero urumva bimeze rero ndumva akazi kabonetse ubwo twagiye wowe barakuroze ufite ibibyimba mu nda ntabwo uyitera akabariro neza cyangwa ngo unyare kwa muganga boneri na gakuru uranyaye da wizi yazi no guca hirya no hino tuganuza niyo ndwara yawe tugukoreho ryake kiriya kandi ubasanga udatera akabari cyangwa ukaburwaye ibibyimba mu nda humura wageze kwa muganga boneri ndetse na gakuru ntanyumvirana nanjye nazimbwe ngo nigeze mbabwira icyo ndwaye yamba utajya no kudutuka uyu washobora kuba yarananywe n'inkari z'impyisi kuko amahane afite ntago ari ay'abantu n'ubugufi bwe biba bimwemerera niko watungo rigufi uratubwira icyo urwaye tukuvuga
nkuvure cyangwa ntaguje kwivura mufite no mutwongera amagambo ari kuko musa nabasomye gasomana n'itisi gusiga imbaraga sawase semewe ariko sha uyu mushinga uri gukiriramo urabona tutarashoye nimba atanyizwe na service se yaje kwivuriza kwa Saro kasa urwa mutwe wa Sadunda uzwaje ngo mbere yuko mu baganga mwari abashumba oke tureka amagambo urashaka iki ngo tugufashe wigendere ndashaka umutinyiro ngo sare icyo tumva uvuye iki nyine kareje turi kukubaza ushaka kwa kabariro n'uwo ugufi cyane wa pese dufite n'uwo inzoka wa diare wenda bana yarara kuzonze ariko umuntu wageze kwa muganga bonere na gakuru urasubizwa ndashaka kwa kabari nari nabonye rwose ko gahunda yitayishobora ubu wasanga n'umugore yaragiye kugusiga kubera iyo mpamvu ariko umura wageze kwa muganga gakuru ndetse na bonere ndaguye uyu muti uranyungwa gafuniko kamwe saa 6 ndetse na nijoro ubundi gahunda yo ni amasaha 5 tereza se nyine ugabanya amagambo ubundi rwa mutu zamvura nayo makamba yaye ngo siye nese nese wohereje wowe Uzaturangire nabandi sawa nyina ko mujya mugabanya amagambo kubakiri Wayibonye ayambira rabonetse Uko prasati rabonetse wowe Prasati turibonye ariko ntaye nibwo badufite reka dukomeze dushakisha Yazana igihe nyabike Nta kibazo Rero reka nkubwire muvandi undi uri buze icyo yatubwira cyose turamuhuye nguye kabisa cyangwa tumubituye n'ubu ndazagenda oya uyu niwe wizewe uyu niwe wizewe kuko urabibona n'ubucyuse ubwawo biteye ubwoba eh nari ubucyuse ntabwo turayabona kiriya hano tuvura umutezi tuguma umuti wongera ubushake nige kibuno bishatse twacyongera tugufashe iki se mukiri tuguhindura inzoga wakakada umwana nicyo kibuno turacyongera niki minaji wowe ko numva uburwayi ngo na muti mufitiye mucuruza no mumagi iki se gisaze bahu uskwa duteza police uyu muti wongera amabere ku bakobwa batayafite ngaho nese urumeze nk'urumogi ibipfunyitse muri amvirope byose saba ari urumogi wa Sadunda ariko muranatukana nawe uragoranye ubundi se watubwiye iki kugenza twabukemura ikibazo ukigendera yegora urwaye iki tugufashe mwabagabo mwe ubu ndwaye imisuzi ubu mbasuriye ntabwo mwazongera kugaruka kuri isende muri make wavuze muntu niyo mpamvu nta mugabo mu manana kabiri ko rada mwapfuye iki imisuzi Eric mwapfuye iki imisuzi Jean Pierre we habuze gato ari kumuhitwaho ariko ubu murageze kwa mukunda abantu urabona kagati akagaka kameze nk'ibuye uragenda n'ugera mu rugo woge neza mbere yo kujya kuryama ugasoseke mu kibuno hehe no kongera gusura ariko rero mbere yo kugasesekamo ubanze usura umusozi wanyuma kubera iki se kugira ngo imisozi itazakubyimbira mu kibuno ukagira ngo ufite amataye nyine Yemuko yemisuzi nyeruka 97 nabwo kandi twari tumaze kugira ishyimbo bibaza imyaka 5 bidashyushye Ubusa rugusuzuma ko moteri y'ikibuno ikora ubusuzi wanyu bari twakubwiye gusura ugera wanyuye gukira bikinini ubusa setati nayo iteye mwakura Aha ngani mu muti nigendere Mufungo si wabonetse dutaha tubanza tujya kurya yangaye kabisa Mutongera akanyabuga murarumeze nk'igisasu cya Ukraine. Ready action. Nabivuga ngo urahaze ubwo aya magambo yose wayavuga ushonje. Wenda we Noneho ntakavuga na. Mood action. Nabivuga ngo urahaze. Nabivuga ngo urahaze aya magambo
nabivuga ngo urahaze ubwo ayo magambo yose wayavuga ushonje nabivuga ngo urahaze ubwo ayo magambo yose wayavuga ushonje nabivuga ngo urahaze ubwo ayo magambo yose wayavuga ushonje wenda wasanga bitewe n'inzara wiziyaze no guce hirya no hino tuganuza niyo ndwara wiziyaze no guce hirya no hino wiziyaze no guce hirya no hino tuganuza niyo ndwara yawe tugukoreho ryake sibyo bereso katinga wiziyaze no guce hirya no hino tuganuza niyo ndwara yawe tugukoreho wiziyaze no guce hirya no hino tuganuza niyo ndwara yawe tugukoreho ryake